Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese igihugu cyose uherereyemo. Shalom shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe nanjye Mame Benezeri. Reka dusome Yuda igice cya mbere umurongo wa 20 kugera ku wa 21. Haravuga ngo ariko mwebwe bakundwa, mwiyubake mu byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka wera, mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Amen. Ariko mwebwe bakundwa, niko mukundwa w'Imana, mwiyubake mu byo kwizera byera cyane, musengere mu mwuka. Gusengera mu mwuka, haleluya, ni ukuvuga ngo tubwire umwuka wera akaza akatwuzuza ibyo turi busenge. Dusengere mu mwuka, dutega amatwi icyo umwuka wera ashaka ko dusenga, dutega amatwi tukamenya icyerekezo umwuka wera ashaka ko duhagararamo. Ko umwuka wera aravuga, aratwereka, aratubwira mu buryo bumwe n'ubundi muri buri domene z'ubuzima bwacu. Rero Imana ishimwe, Imana yubahwe, Imana ihabwa icyubahiro, yaduhaye umwuka wera w'Imana. Amen amen. Twaraye twiza amazina y'umwuka wera. Uzi ko yavuga ukajya wumva uri kugenda wuzuzwa, kugenda uhishukirwa, usobanukirwa buri zina, ukagenda wumva ubuntu bw'Imana, ukagenda wumva kuzuzwa bundi bushyashya. Ndashimira umwuka wera w'Imana ko twamuhawe, ndashimira Yesu wamuduhaye, ndashimira Imana yemeye kuduha ku mwuka wayo, ngo ni umwuka uva kuri Data ariyo Mana yacu. Haleluya. Umwuka wera ndagukunda, ndagukunda. Ngo mwikomereze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Twikomereze mu rukundo rw'Imana. Imana ishimwe. Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake mu byo kwizera. Reka dusenge igitondo tubwire umwuka wera atwubake, yubake kwizera kwacu, yubake ibyiringiro byacu, twongere twubakwe bundi bushya. Twemerere umwuka wera w'Imana yongera twubake mu kwizera bundi bushya, kubw'ubuntu bwo kugira neza kw'Imana yacu. Ngo musengere mu mwuka. Ntabwo dushaka kuyobora mu masengesho, ahubwo umwuka wera turamwemereye ngo ajya tuyobora. Mwiruka mu minsi ishize yari yazanye ibintu byo tugomba gusengera. Hariya no kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana byuzuye neza 100%, kubera ko umwuka wera yaduhaye orudre cyangwa se ibikenewe muri iyo sezo nyine. Turashimira umwuka wera w'Imana ugenda utugenderera, akaduhishurira ibyo Data ashaka. Kandi icyiza cy'umwuka wera, iyo umwumviye mu bishuti mukagendana, cyangwa tugasenga tukasengesha umwuka wera, kandi tukemera kumwumvira. Icyo atubwiye akaba icyo dukora, icyo adashaka ntitugikore. Yubaza umwuka wera ngo urifuza ko ngenda gute, urifuza ko mpagarara gute, urifuza ko ndi bubikore gute, urifuza nsenge gute. Hari iyo twarige tubaza umwuka wera ngo dusenge gute. Haleluya. Ngo mwikomereze mu rukundo. Turisengera ngo umwuka wera twuzuza urukundo. Bakundwa, urukundo rurakenewe muri iki gihe. Urukundo. Haleluya. Urukundo rw'Imana, urukundo rutwuzuza, urukundo rwa Yesu. Ngo mutegereze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Imbabazi z'Imana tuzumve, ubuntu bw'Imana bwo kubabarirwa tubwumve, impuhwe z'Imana, Imana itugirira impuhwe bakundwa, tuzumve. Haleluya. Tuzumve, tuzicaremo, twemerere umwuka wera w'Imana ubwo buntu abo tugezemo. Haleluya. Ngo ni umwuka w'ubuntu. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Oh, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Oh, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen.
Imana ishimwe, amen. Imana ishimwe, amen. Haleluya, amen. Amena. Mana turagushimiye, turagushimiye Mana nzima, turagushimiye Mana idukunda, turagushimiye Mana yera, turagushimiye Mana yaduhaye Yesu, turagushimiye Mana yaduhaye ku mwuka wayo ku buntu, umwuka w'ubuntu, umwuka ukora, umwuka urema, umwuka usohoza amasezerano, umwuka udusengera akaniha iminiho itavugwa ku bwacu. Ni umwuka wera twahawe ku buntu w'isezerano usohoza amasezerano yacu. Ni umwuka wera udufasha muri byose, uri umufasha. Ni umwuka wera watanzweho ingwate ku bwacu. Mwuka wera w'Imana, mwuka wera, mwuka wera, mwuka wera. Haleluya, uzura mu gihe nk'iki, kora imirimo yawe ikomeye n'iyoroheje. Mwuka wera w'Imana, haleluya, ganza. Mwuka wera w'Imana, imitima yacu ngiyi. Mwuka wera w'Imana, tegekera mu buzima bwacu, tegekera mu bugingo bwacu. Haleluya, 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 haleluya. Mwuka wera w'Imana, ganza. Turakubashye, turagushyira hejuru, umwuka w'umugwaneza. Oh haleluya, haleluya. Mwuka wera w'imbaraga zacu, mwuka wera, haleluya, we mufasha. Haleluya, turagushimira Yesu Kristo, ushimwe, niwe tubikesha. Turasenze ngo uyu munsi uganze kubw'amaraso ya Yesu n'imbabazi z'igorogota, kubw'ubuntu bwo ku musaraba duciye bugufi tubabarirwe. Maraso Yesu natunyuremo, maraso Yesu natwuhagire, maraso Yesu natwoze ku kanina gatoya. Maraso yawe Yesu, haleluya, natubundikire, utwigarurire. Mwuka wera, mwuka wera w'Imana, wowe urondora imitima ukayimenya, imitima yacu yimenye icyari kirimo cyose cyatuma tudahimbaza Imana, cyatuma tugibwaho urubanza. Haleluya, icyo cyose gihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Imigozi yose y'ibyaha, ibiziriko byose by'ibyaha Yesu byari bikituziritse, bimenagurwe, bishye bikongoke n'umwuka wera w'Imana. Mu izina rya Yesu, nyemerera uganze, nyemerera uganze, nyemerera uganze. Mwuka wera w'Imana, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihimbazwe. Mwuka wera, mwuka wera, mwuka wera. Turisengera mwuka wera, wongera utwubake, utwubake mu byo kwizera, utwubake mwuka wera, wubake ibyiringiro byacu, wubake kwizera kwacu. Aho twari tunaniriwe, aho twari dusubiye inyuma, aho twari byari bituyobeye, ongera wubake kwizera, ongera wubake muri twe mu izina rya Yesu. Ibyiringiro byacu byongere bishore imizi, byongere bigari mu izina rya Yesu. Biganze, biganze, byuzure, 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 byuzure muri wowe mwuka wera, byuzure muri Kristo, byuzure muri wowe Mana nzima. Haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana, mwuka wera w'Imana, haleluya. Sengana natwe, bana natwe, korana natwe. Uyu munsi turambitse mu biganza byawe. Mwuka wera w'Imana, tuyobore, umva gusenga kwacu. Haleluya, utwigishe gusenga, turabyifuje. Utwigishe gusenga, dukomereze mu rukundo, utwuzuze urukundo. Mwuka wera, urukundo rwo mu ijuru, urukundo rwa Yesu, rutwuzure, urukundo ruzima, urukundo ruboneye, rwa rukundo. Haleluya, haleluya. Rumwe Yesu Kristo yatwigishije, rumwe twahawe, rumwe ruzima. Haleluya, rumwe ushima, rutwuzure, turukoreshe, turarwitwikirije, turarwipfukishije, turarwiyuhagije. Urukundo rwa Yesu rukorere muri twe, urukundo rwa Yesu turukoreshe, tubashishe mwuka wera, dushoboze mwuka wera mu izina rya Yesu Kristo. Ntaba ari twe, ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro.
uduhe gutegereza imbabazi zisohoza ku bugingo buhoraho. Mwuka wera utanga ubugingo, mwuka wera uturindira ubugingo, turindira amazina, utugote, udushoboze gukiranuka ubugingo bwacu burindwe, udushoboze kugenda dukiranuka ubugingo bwacu burindwe. Mwuka wera, haleluya, wowe usubiza, wowe ushyiraho ibitariho bikabaho, mu izina rya Yesu ubugingo bwacu buba amahoro. Haleluya. Mwuka wera dushoboze kubabarira, ngo dutegereze imbabazi. N'iby'imbabazi za Yesu turazifite, n'iby'imbabazi z'Imana turazifite. Natwe mwuka wera utubature kukubabarira nk'uko natwe twababariye tubabarira abandi. Mwuka wera ubidusohozeho. Twakiriye ubuntu bw'uyu munsi, mwuka wera ukorane natwe, duhabwe umugisha, utsinde ibyadutsindaga, uneshe ibyari bije kutunesha, mu izina rya Yesu. Mwuka wera ibyari biduteye ubitere, buri mwuka wose wari udutsikamiye, wari utubujije gukomeza urugendo, amirwe bunguru n'imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Ndasenze ngo umwuka wera twuzure, mwuka wera uvuge turumva, mwuka wera dukorane, ukoresha amaboko yacu akorane nawe. Mwuka wera uhindure byari byanze guhinduka, ubuzima bwacu bube bushya, tugumye tukumve kandi ugumye twuzuze. Urakoze Mwami, shimwa, haleluya. Ganza mwuka wera w'Imana, tegeka. Amen, amen. Umunsi mwiza, shalom. Umwuka wera w'Imana arushaho gusengana natwe muri iki gitondo. Ugumye usenge uko umwuka wera kuyoboye. Amen.